Hari agakobwa kanyandikiye inbox karambwira ngo: "Muhizi, ko nshaka kugusohokana byansaba iki?" Ndagira ngo musubize n'abari hano kuri YouTube no kuri Facebook bankurikirana, namwe murebereho mwumve. Ubundi ngewe nkunda gusohokera i Paris mu Bufaransa, ariko ubaye nta mwanya ufite twasohokera inaha i Kigali muri hoteli y'inyenyeri 5. Ikindi, umuntu ushaka kunsohokana, ngewe nywa champagne ya miliyoni 2, ntabwo njya nk'ubwo bugage na bwa Heineken ya, nicyo kintu nywa. Njye nywa champagne nkavuga ati: "Umukobwa aranguriye pe." Bino abakobwa mugurira ubwo bugage na bwa Primus wa ubwo buyoga ngo bwa tequila ngo Amarula, biriya bintu sinjya mbinywa. Ya champagne ya miliyoni 2 ntabwo ari amafaranga wavuga ngo ni menshi yakubuza gusohokana umusore nkanjye mwiza gutya. Ikindi ni ibiryo by'amadolari 500. Wa urumva ko ibiryo bihendutse kurusha champagne? Ah, ntabwo bihenze, birasa no gutoragura igiceri cy'100 mu nzira. Haba harimo izo za pizza, ntabwo zihenze. Ntabwo njya nkunda kurya ibintu byinshi by'imyumbati, oya. Ikindi, aho hantu nkaba nshaka ko haba hari sécurité, isazi, ku buryo n'isazi icaho ukayica, nta n'akanyoni mba nshaka kumva. Bo umukobwa rero wiyamenera afite uduceri twe wansohokana, courage, courage, congratulation.